impaka zabaye ndende ku bakobwa bakora ako kazi. Social media zasakuje umuvugizi wa guverinoma nawe yabivuzeho, ariko nabo baragira bati niko tubaze nimba twebwe turi kubyina kugira ngo twirwaneho, tukabyina kugira ngo dutunge imiryango yacu, turazira iki? Tubizire niba ati kubyinira umuntu ngewe nta nituryamana nkabyina nkagenda, kuki mwumva kuki? Ese mwibwira yuko tutaherekera tubyina? Ati nuko ari ubungubu mubibonye kandi si kamwe gahari. Eh, tubisaziyemo rero. Ariko rero ngewe ukumva hari nk'amajwi mfite yabo, nuko ntari abasaba uburenganzira bwo kuba nayashyira hanze. Ariko wayakoresha kandi usabira uburenganzira abayampaye. Yego, bayampaye numva ibintu bari kuvuga birumvikana, ntegereje yuko ari buzaza. Ntabwo byumvikana kubera ko ibintu bari gukora. None se hariya biremewe ko mu Rwanda hari utubari duhari two kwa abantu babyinira mu Rwanda? Ni ukuvuga ngo ese ibyemewe ni ibiki, bitemewe ni ibiki? Ni ukuvuga ngo njyewe ukuntu nabateze amatwi, njye ndabumva 100%. Ni wowe nyine. Nimba kandi n'undi muntu wese yabumva, nimba umuntu avuga ati njyewe kariya niko kazi kantunze, turumvikana. Ati nirinze kujya guhagarara ku cyapa cyangwa kuri hotspot, biriya bitandukanye he no guhagarara ku cyapa? Biratandukanye cyane, kuko aragenda akabyina ntagira umuntu batahana. Yego. Oya, mugihe rero mu Rwanda batarabyemeza utubari tw'abantu bagomba kubyinira mu bambaye ubusa ngo bashyireho n'amategeko yatwo, nibashake rero uburyo nibamenye neza nimba bari gukorwa mu buryo butemewe babihe umurongo, sibyo? Ariko byemerwe kubera aba bana b'abakobwa. Ngewe hari uwo bambwiye numva ndanamuzi ati baze nka runaka, nuko ayo majwi ntayakina kubera harimo amazina y'umuntu kandi harimo n'amazina y'umwana we. Ati ibaze nka runaka ntababyeyi agira n'imfubyi afite umwana kariya kazi niko kamutunze kugira ngo abashe gutunga umwana we. Njyewe uyu muntu ndamu umubyeyi wese akora ikintu gishoboka cyose kugira ngo umwana ariko nubwo umubyeyi akora igishoboka cyose agomba gukora ikintu, hari umubyeyi ufa iwe mu rugo akagenda agiye gukora imibonano mpuzabitsina kugira ngo atunge umwana we. Hari abakobwa dufite hano mu gihugu basohoka igihugu bakajya no gukina za porno hanze bakongera bakagaruka, kandi ntibibabuza gukomeza kwitwa abana b'u Rwanda. Bampa ingero z'abakobwa benshi bakama n'amavideo menshi. Noneho hari na video bampaye, hari umuhanzi kazi w'umugande kazi uheruka kuza kuririmba hano mu Rwanda kuri stage yabyinye yambaye ate. Abandi bati uyu muntu niyahawe amamiliyoni n'amamiliyoni, aba babyinye be bambaye gute? Ati kusukuki mukabya. Ngewe rero bakurikiye ibiganiro byacu twagiye dukora ku bitangazamakuru bigiye bitandukanye, baravuga bati natwe nimutwumverega, natwe tubonye n'ubundi bushobozi cyangwa tubonye n'ubundi buryo, twagira gute? Twabireka cyangwa tugakora, turumvikana? Umuntu noneho ukamubaza ati ese wowe uremera yuko ari ikibazo gikomeye cyane? Ati se ngo ubaze jiha nimba njyewe njya kubyina umwana wanjye ntabe yabashije kubona iriya video, tukaboneje umukobwa ari kuri social media yambaye ari akoze ifoto yambaye ubusa famiye yikayibona, nge nkagenda nkabyina ntihagire umuntu ubona ibyo ndi kubyina? Umwana wanjye simbi mwereke ntamenye n'akazi ndi gukora. Ubu mukaba noneho muri kudufata mukadushyira ku karubanda, abana bacu baradufata gute? Barabafata kandi ko kugasanga nibyo. Nibyo nyine. Umugore ubyuka buriya nta kintu umubyeyi wese atakora, ndagira ngo nkumenyeshe kugira ngo atunge umwana we. Ibyo bintu urimo uvuga ntago twebwe hano mu Rwanda ibyo bintu biremerwa. Kuba umubyinnyi wa Sheebah Karungi yamuzanye ibyo yakoze yari yambaye ubusa, mwereke video. Yambaye ubusa, mwereke video. Wabonye igitsina, mwereke video. Hari igitsina mwabonye, mwereke video. Nyereka. Mwereke video. Nyereka. Reka nze nzikwereke. Yinyereka. Noneho yambaye ubusa. Mwabantu mwe tubwizanye ukuri, nimba umuntu utwicaye hano umubyeyi w'umumama nta kintu icyo ari cyo cyose atakora kugira ngo abashe gutunga umwana, kubera iki wumva yuko? Ese mbaze umuntu ugiye gusambana kugira ngo atunge umwana we, urumva? Noneho umwana wakabona ifoto ari muri icyo gikorwa,
n'umwana akabona umubyeyi we ari kubyina akabona ifoto ari muri icyo gikorwa cyo kubyina wabatandukanyiriza he? Urakoze. Urakoze ko ntaho wabatandukanyiriza. Ariko urakoze ko ntaho wabatandukanyiriza. Ntabwo byemewe. Rero ntabwo byemewe. Leta nibiha umurongo rero. Reka twemere ko bitemewe. Bahereza umurongo. Ariko leta nibiha umurongo. Utubare tw'abantu bazajya bajya kubyina aho. Kugira ngo bano bantu babashe kubaho. Ese mwibwira yuko mwana. Mwana. Jyewe rwose aba bantu nabateze amatwi ndabumva. Ndabumva rwose nuko badashobora kujya kukarubana ngo bavuge cyangwa ibiki n'ibiki nimbumura. Ese ko nta bahungu twigeze tubona bari kubyina bambaye ubusa. Nyine niyo mpamvu aba bakobwa babutujije. Ehe, nuko bo nta kintu bafite bagira gute bari kubyina zose zijya ku muhanda zose zifite impamvu zijya. Aba harimo n'ingeso. Aba bagira n'ingeso. Ndakubwiye ngo nta mudamu uri hariya ko muri bariya nta muntu nta nkumirimo. Bose nabafiye meri yego cyane rwose bose bari gukora kugira ngo batunge abana ubwo bivuze ko batewe inda n'abantu babaraho yi umuntu arakubwira ati atusanga namwe nabari kudukomera aribo baza bakadutera inda yo hari uwo wagiye gusura ngo muganire kuri prison unyumvira kuri kuvuga ngo abango nibo bari kubakomera aho unyumvira none se uwo bakomera bari kuri prison Jihad reka nje nawe tukwenda kandi nje nkubwira nje werekana bashe kuvugana na bamwe muri abatari bagiye icyo gihe nabashije kuvugana na uya nabahatoro none se ntidufite buretse gato ntidufite abantu bivugwa yuko bamwe mu baguye kwa kazungu bari bagiye gukora umwuga w'uburayi bamwe muri bo bari yase baguye ku kazi buretse gato namwe ni mumbwe mureke rero mbabwire ndemera neza ko ari ibintu bitemewe ariko twemere yuko kariya kazi hari abo gatunze na bari abiratandukanye ntaho bitandukaniye biratandukanye nibimwe uburavuze ngo nabari iyo bajyamo hari abakabiciramo bari kuba biciwe ku kazi nta muntu ushobora kubiciramo hari ehe ntawe abo rero bari bagiye kwa kazungu ahantu bitandukaniye bo bavuye aho bamwe bavaga ku ma hotspot atandukanye ku ma club atandukanye kanisha suri inshuti nziza cyane aya gusa leta yo ibifite uburyo leta ndabyemera yuko bitemewe ariko bakora umukwabo barabana n'utundi aha ariko noneho aba bantu baraza kubaho gute nibaramukabafunze nibaramukababigenze gutye barashaka ubundi kundi kuntu babaho none se ubu we radifunze nta kundi kuntu wabaho ndakubwiza ukuri da byagorana none se ja reka wenda byagorana jiha wenda byagorana jiha rero hari ibintu dufata tugahuza niba igihugu cyacu umuco ariko icyo twita umuco ni iki banza umpe definition ariko jambwira mushiki wawe ari hariya arimo abyina yambaye ubusa ndice hariya ndimo ndamureba ejo mu gitondo turahura vuga ati dore wa mugore ubyina mu tubari yambaye ubusa afite icyo ari kurengera namwe oya yambaye ubusa yego mfite ubushobozi ndi bumuhena ehe nimufate bano bakobwa mubaho undi murongo uwe murongo haribi nkuko tuvuga ngo gucuruza mu kajagari ntibyemewe turumvikana abazungu zayi ntibemewe noneho leta yabashyiriyeho iki amasoko ako ni buza abo bashyiriyeho amasoko buretse none se ubu wajya mu mujyi ukabura umuzungu zayi wamubona ariko buretse gato wamubona ariko ntago bakimeze nka mbere ubu ntandaya zikora biri classe nakubwiye ntega amatwi nakubwiye hari izitegera ku kinamba hanyuma buretse gatoya nanjye nabikubwiye iyo ndaya itega mu buryo buri class haba n'utega business class akajya gusambana na Nigeria no mu bindi bihugu bitandukanye ni ndaya buretse gatoya ukaza ni foto yari muri icyo gikorwa turumvikana ukayereka umwana we ukazana n'umwana wagiye kubyinira ahantu muri Checheniya yambaye ubusa yabihishe umwana we n'uwagiye wateze business class yabihishe umwana we bose ukazana ifoto zabo wabatandukanyiriza he wabatandukanyiriza kimwe ari class indi iciriritse aho nyumvira bose ari ifoto nacyo nibamaraye kose mureke mbabwize ukuri ntabwo ngiye kari akabari nkemeye jyewe reka nkwereke sinemeye ko kariya kabari kakabaho ariko ndemera yuko bano bakobwa bagomba gukora kugira ngo babeho kuko ndemera ko u Rwanda rugomba guteza imbere umuco kandi nanone kubyina ntabwo erega biriya ntabwo ndibuze kubishyira mu burenganzira
Yego. Sibyo? Ntabwo biri mu burenganzira ariko tugaruke dusubize amaso inyuma. Dufite abana b'abakobwa, dufite kwanza ba nyirakabari. Yego. Nibo bari buze kubwira bari abakobwa bati muzi n'ikindi turashaka ko mudukorera ibi nibi nibi. Utabikora yitahire. Yego, ubwo nk'ibihe kubyina ubyina wambaye ubusa. Ariko ntago dukeneye rumbiya. Ngo dukeneye rumbiya we. Nta na mini. Yewe nizo string kuramo. Kugira ngo uriya mukira abashe kuza kuko hano hanze aha hari abantu babasha kuza gushimisha amaso yabo gusa. Niba umukobwa akubwira ati genda nkabyina nkataha nta n'unkozeho. Akoje ha. Cyane rwose. Taki. Cyane rwose. Ari akaririmba ko. Njyewe hari abo twavuganye. Ati ndagenda nkabyina. Dore ko sabakora. Hacyura amafaranga yanjye. Okay. Reka nkwereke. Natwe turabyemera ntago twifuza. Jiha reka nkwereke. Ntago twibura. Turamutse tubonye nibindi bintu dukora. Urumva? Aka kazi je nakare. Niba ariko nkakora kubera amabura kindi kugira ngo mbashe gutunga umwana. Kuki hari abahisha amasura abandi nibayahishe? Nyine niyo mpamvu ndi kuvuga niba biha umurongo. Byiburuje kubyina ahisha amabere, ahishe n'isura. Hari umuntu ushaka kubona ibere ritigita. Kabonero ubwira ari nk'umwana wawe. Njyewe uzi buriya icyo udakora undi muntu yagikora. Reka nkubwire. Njyewe ndi ku ruhande rumwe na makoro. Ntaribi kabisa. Genda byumva nta kibazo. None uyu muntu nimba ariko kazi afite abigira ati. Azi kubyina nicyo ashoboye. Akindi ashoboye najya mu magroupe abyina ba General Benda n'abandi nibahari yiyunge nabo. Azakora none se challenge gukora challenge z'abahanzi nibishoboka bazikora bakazikora niba bafata bangahe yukoze challenge bagafata bangahe yagaragaje ubuhanga bwawe umaze gukora challenge nyinshi z'abahanzi bamaze kuguhemba ngahe jewe oya subiza biterwa n'umushuti wanjye nayikoreye. Voilà burero nta bushuti bari mu kazi bari gushaka ikibazo akazi kagaragaza umubiri wawe nina kwa kundu vuga ngo nyine wenda ngaruka ariko ubundi karahandurika sibyo. Ariko nanone nitujya kubihuza n'umuco cyangwa n'imyemerere y'igihugu cyacu. Buretse nabo niyo mpamvu buretse gato tandukanya imyemerere n'imiyoborere. Tatandukanya imyemerere n'imiyoborere nitwinjira nitujya ahubwo mu miyoborere y'igihugu cyacu ntabwo mu mategeko byemewe. Turumvikana ariko se nimba bitemewe tumaze kubona nk'uko umuntu yavugaga ngo mu Rwanda ntibihari. Aho kugira ngo tuvuge ngo umuntu nubu zisa hari umuntu utaremera yuko ibyo bintu byabaye. Turumvikana noneho aho mumaze kubibone ko byabaye turabikoraho iki yego turabihuhe murongo turabafunga bibere abandi n'umufunga umwana warabahata uramutunga subiza. Umwana yatungaga famiye yatungaga akoje ha yego. None se tutubare tuza kuba akazi aha ututubare tuza kuba tudahari cyangwa kano kabari ntago ari gutunga umwana yego mana kandi nkubwira ngo iyo kazanye niko bakadahari niba nituvaho burundu tukabura barashaka ubundi buryo. Okay. Ariko mu gihe tugihari rero mu gihe babona ko ari uburyo butemewe ariko babikore ndakubwiza ukuri. None sare kugira ngo wica amategeko cyangwa se nibabwire uzi ikintu se cyabaho cyiza banyira tubari nibahindura umuvuno ibyo ntaribi ariko nimba mushiki wanjye yinjiraga yasohokaga aje kubyina yambaye ubusaburibure bahindure noneho ashyire hakenda akusuko bira bintu bikurura uburaya ndabyumva kuko umuntu uvuye muri karakabara amaze kubona ibere ritigita arahita nawe ashaka kuwatigisa ku giti cye ntaribi. Ibyo turi kubyumva n'abagenda bibazwe ku giti cye ariko umukobwa abakobwa barenze umwe banyandike baravuga bati noneho turapfuye. Ariko we nuko ntashobora kujya gukina aya majwi ntabara babifatira batarabimera uburenganzira babumpaye mwandikire oya buretse ahazabumera hose nzayabakinira mu byumve muzumva buriya mureke mbabwire mwabantu ushobora kubuza agahinda kawe ntaguza ka mugenzi wawe
jiha nicyo kibazo reka nkubwire reka nkubwire itegeko rirusha ibuye kuremera ndabyumva nange navuze nti byemewe ariko nibadufasha ariko babiho murongo abantu batunzwe naka kazi babeho sha wa mugani ejo niwe wambiye ngigikondo nikure nibwo ne kandi gikondo iri mu mugikate kate nibwo nemeye ko gikondo ari kure izina ry'Imana no mwijuru ntago nenze ko tutubare tuba nge ndabizi hari n'utundi nzi duhari kandi batarafata yes ariko ribo nkuko mwahagurukiye mwaperereje mukamenya ibi bintu byo ahubwo niba bihumurongo sibyo ejo buretse hari ibintu hano tubona nge ndabyemera pe nabo ubwabo nababaje nti none se mbabaze ibi bintu mukora murabona ari byo uzi jambo bansubije ndi muri groupe yabo reka gyewe bashize muri groupe yabo ntabwo ni none se mbabaze mwahandayamo ibi bintu mukora murabona ari byo ati kubwire jiha natwe ubwacu ntago tubyishimiye ariko tubikora kugira ngo tubashe gutunga abana bacu n'imiryango yacu uribaza icyo kintu nimba ngenda nkabyina nkaza gucyura 50,000 umukiriya yabona ko nabyinnye neza akankubita 10 si 60 mwana wanjye arishyurirwa ishuri ndagura agaceri nshyire mu rugo abana barye oh la la ndabyumva basi leta nidufashe idufashe nabano ba bosi bacu ahubwo iba ari bikondana urumva batubwira bati noneho ni mwambare gutyo turakora kandi kindi jiha nkuko wabivuze nkuko mwana bivuze kuri radio twarabikurikiye yego ntugire ngo hari ubwo ari abantu baciriritse baza kutureba naba boss pari kamaranjero hey twamaze kumenya abafite amamodoka babakiraho mujya gushimisha amaso nahabonye ubu ntimumbeze ntimugire n'icyo mumbwira nta n'ikintu twaza tuvugana abonye aba babosi mwabagore mwamenya aba bagabo banya mureke romba oya uzi n'ikindi leta nidufashe basi bihe umurongo none se nk'ubu uyu mukobwa bafunze urumva afite umwana nta famiye afite umwana wari mwana we nyina ni kwa kundi ufata umugore uri gucuruza mu muhanda kugira ngo umwana wabeho ukamujyana kwa kabuga umwana wakicwa n'inzara hari na ubwo nta kanure ngo yumve yuko hari amasoko yaje hari ni nekereza yuko uko bwishwe bukeye leta yacu cyangwa se guverinoma yacu ikunda buri muturage wese ubu ngubu bari gutekereza ikintu cyakorwa kugira ngo yego aba bantu bose yego babone ubuzima yeah ariko rero sasa ariko ari yizana hari abandi bantu nabo bazengereje abantu bahe abapfumu ribu abapfumu mu bavuga hiki nuri ya wishuti yawe hoje ari nundi barundi hari abapfumu beshi baze ni izina ry'Imana hari abapfumu oya no no hari abantu yero kubafata bafite uruhu rw'ingwe ariko ribu ni ko rigenzura ko riperereza ku bandi nabandi bapfumu se aya namakuru tuba turi kubahamuka bigira blague abaturage bari kwibwa uyu muturage uri kwemera kwibwa birebara ariko ninde muturage ushemura ushobora kwemera kwibwa mureke mbabwire turacyafite abaturage bagifite imyumvire iciriritse nimba ubyuka mu gitondo yarubika ngo mana ngo mugendera ngo uruturuturu ngo nta numwe murakubitana mu maso ngo mutaranakuramo ingonera mu maso wowe ntabwo ufite umupfumu uzirika ibere rimwe hari umupfumu nzi ufite ibere uzirikisha ibere fimbo we fimbo agira ibere ngo agirizikisha fimbo imwe hari ubwo uwo n'uwundi wari ufite n'umupfumu w'iryinyo rimwe uriya noneho yarapfuye oya iki kintu nagira ngo tukiganireho serious ikintu kijyanye n'abapfumu bari kwiba abaturage bari bwa kwibe njyewe nuko maze kubona nk'abantu nkabangaye bari kundirira hanyuma rero babaze bakavuga ati muzaganire ku kintu kijyanye n'abapfumu ariko tuganira ku kintu kijyanye n'abapfumu ahubwo tuganire ku bajya mu bapfumu nge ubwo turaganira ku mpande zombi kujya mu bapfumu no ku mupfumu turaje mu kanya reka tubaze twumve ibyaramutse mu makaritsiye yaba abaturage izina ry'Imana badukurikiye muduhamagare kuri 0788232093 mutubwire we nukuri aba bantu baragowe
pe bande se bago hari abapfumu hari nabajya mu bapfumu bose kimwe isiba FM allo allo gitondo kiza Jade na Yemi igitondo kiza kuri twese eh o mvuga mu bapfumu nyabarongo yicuyishiriye aha na mupfumu zajya mu rugo rw'umuntu amubwire ngo ngwino ngwimiti reka reka ahubwo umuturage ni uzamwisangira ngo ajye kwindira ibiti ubwo nawe uri umupfumu nakumvise ntabitekereza uko abyumva yewe niko byumva naye byabo bakobwa se abo bakobwa niba leta ivuga abantu bihangira umurimo aha kwabo ngo bajye none bakora iki okay eh iyo nayo irakwira gushyigikiye ndabizi sawa bagomba rero gukora ako kazi kabo kugira ngo batungire imiryango yabo rwose ubwo ni ukuvuga ngo ni gahunda ya twihangira umurimo none niko bagomba kubigenza ndabakurikiye gatanu ku kandi dukurikiye urihe ku Gitega Gitega ngaha i Kigali cyane urakoze yego umurimo ukore arakana kuramaboko mu mufuka nanjye ngeraho ndakumva ariko gake ati ko leta dusaba ngo twihangire imirimo haje gahunda yadukura amaboko mu mifuka ubu ni kuru mu mwenda ku mubiri ndakwiya mbisi wese malo alo yes waramutse neza alo yes turakumva gusa ubwo w'umuntu wagenga ibintu byose bibujijwe nuko birekwa aha aha urugero wavuga yuko na kanyangira mu Rwanda cyangwa nta rumogiro wari urakoze mureka abana bikorera akazi ubu murumva mushaka kujya kureba ibibuno n'amabere uzabibishaka azajya ndabirebe ariko we mwabaye mute uko nyine wayigera wabaye ute yengera we ndine na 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 ko nabaye kuramuzi halo halo ara isiba FM ntabwo bizi ko twagufashe oya ariko se ja gukura amaboko mu mufuka ubu naba bapfumu bakuye amaboko mu mufuka barakora it's only in latifa jango siku hiyo nakuwaza waza wabamwitariza niriza hari nini nakuwaza Chanel.